Right, okay. Episode ikurikira kuri Anamika. Njye nitwa Yamani, nitwa Forer. Ndashaka kubanga bange cyane. Buretse wumve Shafi hajyemo episode ikurikirana Ikimbuzi Nation. Ndashaka kubanga cyane, wowe mbwira abandi. YouTube channel ni Yaman For Real, ugakora subscribe ugabona ibyegeranyo bicukumbuye, Toga cyane. amakuru agezweho kandi yuzuye, Mutima. inkuru zigisha kandi zubaka. Ni kuri YouTube channel Yaman For Real. Yambaho ni uko nkunda. Episode ikurikira itangira Anamika. Ndabo urinda. www.iperu.com. Nzuhira si mfite kuba nta bundi. Bona nakunze undi, ni wowe somo naminuje. Sinari ko ngukunda bigeza aha, niyo bose bashira njyewe nzaguma uzansanga. Episode ya gatanu itangira. Be the one you call. Uza kubera urwibutso aho uzansiga ni uzanga. Right, twakiye. Je serai là kuva ubyutse kugeza uryamye. Je serai là. Right, episode ikurikira, mbahaye ikaze. Amahoro y'Imana n'abane namwe aho muri mwese. Iyi ni episode ikurikira Raja and Shooting and Chatting. Shami 25 Uyu nguyu yageze पर Lara hano abona ikinyamakuru cyanditse ko rwose ari iduka rikomeye ryitwa Raja Shooting and Chatting. Shooting वाला ही मेरी किस्मत। Bagiye rwose gutanga poromosiyo, bari gucuruza bagabanyije ibiciro. मुझे दे दो आप दूसरा। क्या रानी? Bafite anniversaire y'imyaka 25 bagiye kwizihiza bamaze bakora, bivuze ngo haraza kuba hari akazi, kandi ntabwo wasiga ikinyamakuru kirimo amakuru y'akazi. Ikinyamakuru yahise agitwara, agitwaye asiga amafaranga, uwagitwaye agura ikindi. Madam को अच्छी साड़ी। Tugaruke hakuno. जाइए आप। Rwose mwinjire rebe, murabizi neza rwose abantu iyo hari poromosiyo baragura koko. Sari है। Iyi ni sari nyabaki? बाजू की दुकान में। Iyi sari nayibona no ku iduka riri hano hirya. Design विजय। Munyereke sari zifite moderi nziza zidoze neza दिखाइए। Nka za zindi z'abakinnyi bo muri filime, बड़ी film star abakinnyikazi. है अपने आप को, ये पैटर्न दिखाओ ना, वो पैटर्न दिखाओ। Rebe umudamu hakuno ngo arashaka sari zimeze nk'izabo muri filime. Nattu काका। दूसरा। इनको Anko na tu. दिखाओ। Mwereke za zindi nshyashya twazanye. ये तो कह रहे हैं हम कब से। जी। एकदम बढ़िया वाली दिखाइएगा। Rwose munyereke sari nziza. बहुत बढ़िया। Rebe abadamu hano baje kugura sari, barashaka sari nziza. Ya. Rebe uyu nawe yarahageze, ni Raja. अरे अरे अरे, राजा बाबू। Raja yahageze. पे करो राजा बाबू को है। Abantu bose musuhuze Raja. चाय लेंगे, कॉफी लेंगे? Rwose tugweze icyayi cyangwa kofi. Nattu काका। Anko na tu. लेके आओ हमारे। Rwose muzane icyayi na snacks. हितांग भाई, हो गया थोड़ा लेट, वो मैं ऑर्डर देने गया था। Rwose muvandimwe intani, nakereweho gato, hari order nagombaga kujya gutanga. हमें तेरे को बोला था। Bizakoreshwa ejo muri anniversaire cyangwa se mu kirori. तू अभी Nari nakubwiye ngo uze kare, none ubuje ryari? Reba amasaha ageze. क्या बोला? ओ Uvuze ngo iki? का क्या लेना देना? Imyaka na sari bihuriye he? Eh? Urabona nshaje? तो एक भी अच्छी साड़ी नहीं दिखाई है। Mbere na mbere ntabwo wigeze unyereka sari nziza, noneho birenze ibyo utangiye kunyita umukecuru. हमें ना तो साड़ी Sinkishaka gushakira sari hano, nta nubwo ndi buhagurire, arigendera. एक मिनट, मैंने एक Bamwise umukecuru. Uretse gato, uretse Nattu gato. काका तो थोड़ी कमजोर है। Rwose agombe ko yarebye n'amaso afite ikibazo. चेहरे की चमक देख Anko ntabwo rwose uri kubona uburyo uyu mugore ari mwiza? रहे हैं, हाँ। Arasa na marayika. कम है क्या हमारी बहन? Rebe. बैठो ना, आराम से बैठो आप, बैठो। Adamu yari yivumbuye yigendeye, abantu bamwita umukecuru, ntabwo yajya kubagurira. Icara rwose nkwereka akantu kabuze kukubera. है ना दिल्ली से भारी साड़ी वाला। Bazane rwose ibyavuye muri Delhi. Ya. हाँ, ये साड़ी देख। Reba hano, reba iyi sari. बहुत अच्छी लगेगी आप पर। Rwose kuri we karasa neza n'akabara karakubereye. हाँ। Si मिलन byo? भाई, कर दो, पैक कर दो दूसरी। Rwose muhitemo gapakira muzana kandi ahubwo bamwereka, kandi ubwo ngubwo nta n'ibintu byo kumuha amahitamo cyangwa se umwanya wo guhitamo. Ya. Umusore yaje hakuno, arabanza ajugaza abakiriya hano. Umva kano, urumva, reba hariya. किसी कोर्स के बिना, किसी डिग्री के फटाफट Nta byo kubyiga cyangwa se amadiporome n'amadigiri. माल बेच देता है राजा। Rwose ubu yacuruza amacuruza vuba vuba. का नकली superstar. Naho wowe ni ukwirirwa uzenguruka ngo wigize superstar hano. ठीक गधेड़ा। Ugira icyo umwigiraho. बचा और ये आप ही के लिए है। Hano rwose ni kano twari dusigaranye konyine. Umva, agiye kugura sari eshatu, murangabanyiriza mudamu ngo agiye kugura sari eshatu. Wowe banza uhitemo sari. Ibicuruzwa rwose ni ibyacu, ariko ibiciro ni wowe rwose ubigena. ये काय की salesmanship हुई बे? Ariko iyi ni imicururize nyabaki? Ni gute agabanya amafaranga bigeza? क्या कमाएंगे? None ubwo twe turunguka iki, kigoryi we? 2 minute में फटाफट तीन Raja agurishije sari eshatu mu minota 2. रोकड़ा तो खड़ा हो गया ने। Turi kwinjiza amafaranga. कोई ऐसा चश्मा क्यों नहीं खरीदता है? Kubera icyo ubundi utagenda ngo ugure rinete zaba zigufasha kureba uko wakora bizinesi? कोशिश की थी। Nagerageje kuzishaka ariko narazibuze. Nattu काका जी, थोड़ा गला Uncle Netu. देखो ने जी। Yeah. Rebe sasa bakiri aho, Jarana nawe yaje hafi aho ku iduka ryabo ngo ni Raja Suiting and Shirting. अरे झरना बेटा। Jarana, hello. Uyu nguyu yabonye baby je, arabanza atama igifimi iri baby. Uyu mwana aza hakuno yibyimbije. Discount मिलेगा आपको, tension Hi Raja. बिल्कुल भी जरूरत। Rwose ni muri nta mpamvu yo guhangayika. Nattu काका इन्हें discount. Uncle natubagabanyirize. Hi Raja. Hi Raja, hi Jarana, barakundana. हम भाई। Hintika. अरे झरना, अब Jarana. ये दुकान की 25वीं anniversary. Rwose mu myaka 25 iduka ryanyu rimaze rikora, mugiye kwizihiza anniversaire y'imyaka 25. पापा ने उस Hari ibyo mwatumije hano, papa rero hari ibyo yohereje kugira ngo mutesitinge mwumve uko bimeze. ये तो सारू छे। Ibyo ni sawa. और ये मीठा। Hakuno rwose bazanye sweets. आने। हाँ। Ngwino, ngwino hano. Test करके बता कैसा है। वैसे हितांग भाई, Testinga hano, urangiza unyumvire, umubwire ukuntu bimeze. Test तो राजा का बहुत अच्छा है। Bahereza Raja aba ari buryaho yumva ukuntu bimeze. असल Rebe, ngwino, ngwino, ngwino hano. ये थोड़ा टेस्ट करके बता कैसा है, हाँ? Akira, rya kuri ibi ngibi unyumvire ukuntu bimeze. हाँ। Rebe. Yeah. Aramutamika rwose abumvira ukuntu bimeze, bahitemo ibyo bazakoresha. कैसी लगी? Bimeze bite? Wumva umusore yarangaye. Ah, wa mukobwa we. Ah, biraryoshye cyane. तुम्हारे हाथों में इतनी मिठास है। Jara nawe uteka neza. भर जाता है लेकिन Nshobora kurya ibyo nshaka byose, ariko bisa naho ntahaga. तुम लोग बहुत Raja, uri umuntu mwiza. पता है, तुम्हें कोई ऐब ही नहीं है। Byose kuri wowe ni byiza, nta kibugira. ये ठीक है ना? हाँ एक Raja, biraryoshye cyane. कर झरना। Hanyuma rero Jarana, ये सब लेके तू ibi ngibi ejo uzabizane Ha. kandi uzaze ku gihe, ntuzakererwe. राजा, तू Raja. Staff में बांट दे। Hanyuma ibisigaye rwose hereza n'abandi bakozi, staff bose ubahereze. हाँ, तू जा। Hanyuma rero ndagiye, umukobwa aragiye. Yeah. Bye Jharna. Bye Jarana. Ye- Umukobwa acaho. हाँ। जा जा। Yeah. अरे मिलिंद, महेश। Melin, Mahesh, hakuno bazana hakuno mannequin ikinunusi. ये तो gents mannequin है, इसमें लेडी साड़ियाँ कैसे Mehul, iyi ni mannequin ariko y'ingabo. Display करें। Ezo turaza kuyambika sari gute? मैं वो इधर आ। Ngwino hano Mehul. इधर आने। Vayo hano rebe. Ni umusitari, aba yashyizemo igifime, ni umujama. Order देने के लिए कहा था। Nagusabye gutumiza mannequin y'ingore, हाँ। sibyo? तो वही था, पता नहीं ये पता नहीं। Ushaka kuvuga we? Fashion करता फिरता है, हाँ? और कुछ तो आते ही नहीं तुझे। Nta kintu na kimwe uzi. अब अपना चश्मा पहन के Ariko shyiramo rinete zawe, nurangiza umbwire kiriya ni igiki. साड़ी पहना के कैसे डिस्प्ले में रखूं मैं? Ni gute turaza kwambika mannequin y'ingabo, tukambika zawe ngo tubone uko tucuruza? सुन। Imva neza witonze. किसी भी हालत में शाम को Ndashaka mannequin y'ingore saa 10. Ladies mannequin चाहिए। Uranyumva? Nuko bimeze kandi. नहीं तो पापा को क्या स्टोरी सुनाएगा ना, सोच ले। Cyangwa utangire utekereze ibyo waza kubwira papa. रंग भाई। Rebe, bamutumye mannequin yo kwambara sari. Arangije azana iy'ingabo. Wowe ni wo kuzana sari y'ingabo kandi bagutumye yo kwambika ijipo cyangwa umukenyero. मेरे सामने क्यों रखा है? बाहर ले जाओ ना, कपड़े पहनाओ इसको। Kubera iki kigumisha hano gisora ngaha? अरे हाँ। Rebe. Hello, अरे आवाज नहीं आ रही है? Haro, ntabwo nkumva. अरे शोभित भाई, मैं मेहुली बोल रहा हूँ। Rwose ni njye Mehul, yego. हाँ, मालूम है मेरी गलती थी। Ndabizi rwose ko yari amakosa yanjye. पुतला चाहिए। Nari nibagiye ko dukeneye maneke y'ingore. आइए आइए, प्लीज आइए। Ariko rwose ndakwinginze. Please भेज दो ना, जल्दी भेज दो। Rwose ndakwinginze, yohereze vuba. अरे भाई, ओ बाइक संभाल के चलाओ। Baby. ओ यार। Yaje kuvugisha aho yaguze sari, arashaka sari y'ingabo y'ingore, ठीक है, none ठीक है. bamuhaye y'ingabo ariko niwe wagiye kuyaka ngo 12:00, 12:30. 4 बजे से सेल शुरू। अरे जल्दी रिक्शा के। Rwose gucuruza turatangira gucuruza 10:00. यार, आवाज नहीं आ रही है। Urakora ibi, ntabwo ndi kukumva. हाँ ठीक है, जल्दी 4 बजे तक भेज दो please. Maneke muyohereze 10:00, 10:00 iba yahageze. Yageze hano afite ikinyamakuru kirimo Raja Shooting and Shooting, bifotoje ifoto bayishyize hakuno mu kinyamakuru. Abona umwe muri bo, yabonye umwe muri bo, rebe. आइए ना, आइए। Murakaza neza, murakaza neza, haritsamura. Sorry. Umbabarire. ये यहाँ दूसरे Rwose mu kinyamakuru hano bavuga ko चल रहा है, कोई सेल्स गर्ल की जरूरत है क्या? नहीं, अभी स्टाफ mwaba mukeneye abacuruzi b'abakobwa? की जरूरत नहीं। Oya, ntabo dukeneye. यार, तुम जाओ Ndetse hari akandi kazi kaba kari hano. ना पहले। Oya, genda. Mehul. Mehul. हाँ इतांग भाई। 4 बजे तक ladies में Nkeneye maneke y'ingore 10:00. जानी चाहिए। हाँ हाँ, वो आ रही है यार। Yego, iri mu nzira, ziri mu nzira, iri mu nzira. क्या है? Rebe. कोई भी काम कर लूंगी मैं, दुकान में कोई और काम होगा तो मैं वो भी कर लूंगी। Njyewe niteguye gukora akazi ako ariko kose hano ku iduka ryanyu. कोई काम नहीं। Ariko nakubwiye ko nta kazi gari hano, genda, nta kazi gahari, rebe. अच्छा, hello. We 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 we, ngwino, ngwino, ngwino. Arashaka akazi ako ariko kose yagakora, akeneye amafaranga. Njyewe ubundi njye ndi Mehul. काम चलेगा। Ejo aza gukora akazi ako ariko kose. कोई भी काम चलेगा। Yego, akazi ako ariko kose ndagakora. Sasa ntibyatinze yabuze maneke y'ingore. Umukobwa bahise bamuha akazi ko kuba maneke, aze hakuno abe maneke kubera ko bamutumye maneke y'ingore, azana iy'ingabo. बताओ क्या देख। Yahise ashaka umukobwa aze hakuno abe maneke. Bafashe gute? ये वो दोनों। Mugende kuri uriya wa kabiri, genda abafashe. इन्हें साड़ियाँ दिखाना। Rwose bereke sari, bereke sari. Yazanye maneke, ni umuntu nyawe ariko yamugize maneke. तू हिलना मत हाँ? Umva, ntunyeganyege. अगर तू हिली ना तो सब गड़बड़ हो जाएगी और फिर Ikindi kandi nugumana ibintu rwose biraza kwangirika. पैसे भी नहीं मिलेंगे। Kandi niwangiza ibintu nawe nta mafaranga ubona. लंबी सांस रोक के खड़ी हो जाऊंगी, लेकिन Rebe. पैसे काटना मत। और हाँ, Ariko ubanza unyumve neza. है ना, कोई मुझे नहीं। Nta muntu n'umwe ugomba kunkoraho, ibyo ndabizi, ibyo ndabizi. Rebe, arabizi ko maneke barazikorakora shawe. Rebe. मुझे याद मत। Nta mpamvu yo kunyibutsa ibyo, ndabyibuka. Sari. Uri gushaka iki? Mugende, mugende hariya, hariya, hariya. Rebe, nta muntu ugomba kuza kumukoraho, bashaka ukuntu babigeza ntihagire umukoraho, ko maneke barazikorakora, ibigabo bari ibihehesi bigakora no kuri maneke. Rebe, umukobwa bamugize maneke. Buriya umuntu udafite akazi nta kazi atakora. Yeah. Raja, hamagara Raja. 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 अरे आओ। Murakaza neza, murakaza neza. Hano, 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 hano. इनको ये वाली साड़ी दिखा। Rebe, mva. क्या? Iki? रहा है मेहुल। Bavuga ibiki? We hagarara hano, hagarara hano. और देख, कस्टमर को मदद करते रहे। Rwose fasha abakiriya hano. कौन सी साड़ी कौन से सेक्शन में, ठीक है ना? ये सब मैं वहाँ पे भी कर सकता था ना? नहीं नहीं। Ahubwo se wahise ibyo ugiye gukanyaganya kubikora? Umva, we hagarara hano ukomeze ubafashe, kandi gerageza kumva, uyu munsi tugomba gucuruza. हाँ, वो तो लगेगा। हाँ तो भाई, सब वो काउंटर पे जमा हो जाएंगे ना। अच्छा, तो काउंटर पे जाके खड़ा होता। अरे नहीं। Hakuno agiye kujya kubafa we, buretse, buretse. तो करना है इधर से ही कर। Wowe ibyo ukora byose wa ngaha, ibyo ushaka gukora byose bikorere hano, uranyumva? और सुन। Uranyumva? Sasa rero iyi mannequin yindebere, yirebe, wincungira mannequin. Ubundi nta muntu ujya ucunga mannequin, se wayicungamo ibiki? देख, ये पुतले का ध्यान रखना Rwose reba iyi mannequin, ना कि कोई उसे टच ना करे, ठीक है? umenye neza ko nta muntu n'umwe uri buze kuyikoraho. Umukobwa yamubujije ko nta muntu n'umwe ugomba kuza kumukoraho. ये देख, ये साड़ी कितनी महंगी है। Rwose reba sari iyi mannequin yambaye, irahenze cyane. और पुतला भी। Kandi mannequin nayo ni uko, nayo irahenze. Kumbe ni umuntu wa nyawe. हाँ इतंग भाई। Ndaje, ndaje muvandi. Arigendera, amusigira mannequin ayimucungire, nta muntu ugomba kuza gukora kuri mannequin. Rebe, yarebye mannequin, ariko iyi mannequin ko ifite uruhu rwiza ra, arayiseka. देख रही है Miss Mannequin? Urabibonye Miss Mannequin? आ गया। Reba uburyo isi yaje kumera nyine, icyo mvuga. Sari भी safe नहीं है। Rwose ubu ngubu na sari wambaye ntabwo itekanye, banayigukuramo, isi yarahindutse. Yarangije, kumbe mannequin ni iya nyayo, we ntabyo azi. Mannequin, Ngira icyo nkubwira mannequin. इस साड़ी में सुंदर बहुत Rwose iyo sari wambaye uragaragara neza. होती ना तुम्हारे Uza kuba uri umugore wa nyawe, के जरूर देख। abagabo bose rwose bakaba bari kukureba. Kumbe nta nubwo azi ko bya nyabyo ari umukobwa wa nyawe. कौन सी साड़ी चाहिए आप? Rwose madamu, urashaka sari imeze gute? आप उस Aramubwira, ndamurangira aho ajya kureba sari. Natu काका, Yeah. वो सिल्क की साड़ी दिखाइए। Sari hakuno, nako mannequin, mannequin iritsamura. Mannequin iritsamura. आइए बहन, आइए, आइए। Rwose murakaza neza mabuja. Mannequin, ako mannequin iri aha se? Eh? Arebye, ariko ninde witsamuye? Aza kureba uwitsamuye, ntago azi ko mannequin iri aha ngaha ari iya nyayo. आ रही है। Ariko iryo jwi riri guturuka? Mannequin iritsamura, irananyeganyega. Mannequin iritsamura, irananyeganyega. Rwose mannequin z'iki gihe, umusore arumirwa. Mannequin z'iki gihe kuko ko mbona inyeganyega? Eh? Iyi mannequin ko mbona inyeganyega, iritsamura, irwaye ibicurane. Arangije. कोशिश भी मत कर। We, utanabitinyuka urebe. Mannequin hakuno, mannequin, we, mannequin. अब मत लगाओ। Winkoraho, mannequin iramuvugisha. अपने से बात हुई थी मेहुल भाई से। Njya kwemera akazi ko kuba mannequin, nabyemeranyijweho na Mehul ko nta muntu n'umwe ugomba kuza kunkoraho. तुम बोल सकती Uranavuga se mannequin, uravuga? Request है। Rwose hari icyo ngira ngo nkusabe. Mehul भाई मुझे 2000 रुपए दे। Mehul aza kumpa 2000। काम ठीक से नहीं हुआ ना। Rero akazi karamutse katagenze neza, ntabwo amafaranga nayabona. Please समझना। Ndakwinginze byumve. Mehul का कारनामा है। Uyu nguyu yarabimenye ko umuvandimwe yajya azana umukobwa wa nyawe, yabuze mannequin, araza akamugira mannequin. Gifts दे। Rebe bahise Anamika, njye wumva nitwa Yamani, ni 0785332008. देखिए सब। Ni kuri www.kwipero.com. को गिफ्ट पसंद आए कि Nta kuntu rwose papa yohereje gift, aragira ngo rwose amenye niba impano yabohereje mwazikunze. कब से मेरी shopping list में था। अरे दर्शक। Rwose aka ngaka papa yanyohereje kari kari kuri lisite y'ibyo nagombaga kugura, rebe. वो पापा ने सबके लिए गिफ्ट्स भेजे हैं दुकान Rwose papa yohereje gift abantu bose aha ngaha, yabohereje gift. है ना, इसलिए। Yego, kuva anniversaire y'imyaka 25 नाम का शगुन है। y'iduka ryacu. और आपके नाम का भी है। हाँ। Nawe na Raja yabohereje impano. Rebe, uyu nguyu akakunze, undi akakamwaka. पूरे सिद्धपुर को दिखाना है क्या शगुन? मैं संभाल के रख देती हूँ, बाद में दुकान का। Urashaka kujya kwigaragaza nka muri gahanga yose? Umva, utu ngutu ndaza gutubika tube dutekanye. मैं सबको अपने हाथों से बांटूंगी। Ni njyewe uraza kugenda mbahereza, mbagabagabanya. Ngo yarangije, inoti itakaye hasi, arara, mva agatwenge. Sejal હું તને પ્રેમ કરું છું। Rwose Serena, ndagukunda cyane. तेरे पापा को तो मेरा नाम भी याद नहीं है। इसमें क्या लिखा है? सेजल હું તને પ્રેમ કરું છું। मेरा नाम। Byanditse ku note. Dore umugore do wambonye sabasi. इस चापली चोंच को देखो तो जरा, पूरे 5000 चुप गई हमारे और अब खिलखिला। Ndakumwaje, ndakumwaje, rebe। इस चापली चोंच को देखो तो जरा। Reba iyi mbata। 5000 Inyambo y'5000 byari ibyanjye। खिला के हंस रही है। None nk'aho ibyo bidahagije, iri no kunseka ngo ni ikibata, ikibata cy'umunwa muremure। लग रही है ना केशा? Nta kuntu rwose si keza। Sari है। Iyo sari ni nziza, irarenze pe। ये जब घर में लाइट जाएगी ना, तब ये साड़ी पहन के घूमना। तू नहीं तो तेरी साड़ी तो चमकेगी है। क्या पूरा दिन मोबाइल लेके घूमती है जरा? Kubera iki buri gihe uba uri muri telefone yawe? Rebe। आप ही छोड़ो ना ये सब, जाके सब तैयार हो जाते हैं। हम सबको आज Reba, byose rwose mubibeke। चले दर्शना बहू। Twagenda Darashana. Rebe, babazaniye impano, iby'abakobwa namwe murabizi n'abagore। Yeah. Uyu bamuhaye akazi ko kuba maneke. क्या कर रहे हो? Urakora ibiki? चींटियां आइए आइए। Hano rwose hari udusimba hasi, hasi hari udusimba turi kugendagenda kandi ntabwo wemerewe kunyeganyega। मेरी तुम्हें Nizere ko rwose tutari buze kukuruma। जरा भी हिली तो पैसे कट जाएंगे। Ariko nanone ninyeganyega ntabwo ndi buze kwishyurwa। मैं ठीक हूँ। Nta kibazo, meze neza. Bivuze ngo intozi cyangwa inshishiru, turiya dusimba nyine muba mubona, nitunamurya yihangane nyine. Do rebe twinshi shawe. Yarangije yaje hakuno ashaka icyo yafasha umukobwa. Udusimba turi hasi, aza hakuno yihanagurishwa bana iri hano, yirukana inshishi niba atari intozi. Yeah. Rebe. मैं ऐसे खड़ा हो जा Hanyuma rero reka mpagarare hano। कर लो बीच बीच में। Rwose uruhukemo gakeya। इससे जलन हो रही होगी तुम्हें। Rebe, azana hakuno bana ashyira imbere ye aruhukemo ukuntu, abanze yirambure, yikureho izo nshishi cyangwa intozi. Ubuse mwigeze muzibona ngo murebe uko zisa? Mugashaka kugorana. Turacyareba Anamika. Njyewe mva nitwa Yaman Ferrer wa 3.kwipero.com, Kirimbuzi Nation, nimero 0785332008. Banza hakuno ashyiraho bana muhishe, abanza aruhukemo gake। Hello. Akiranywa ku mazi, aza guhereza maneke amazi. Maneke ntabwo yemerewe kunyeganyega, kuyiha amazi biranga. Yeah. मेरी धड़कन एक कम हो तेरी धड़कन में Ndangije yaje gufasha umukobwa amuhereze ku mazi. Umukobwa yemeye ikiraka cyangwa se akazi ko kuba maneke, kubera ko maneke bari batumije bazanye itariyo, bazanye maneke y'ingabo kandi bakeneye iy'umukobwa. Ngo ndabizi mvuze ngo y'ingore mwarakara. आरंभ हो प्रेम शुभारंभ शुभारंभ। Aracungacunga arebe niba ntawe ubabona। आरंभ हो प्रेम Umukobwa nubwo agomba gukora akazi ke, ariko nyine nawe yamufasha nk'umuntu। शुभ शुभारंभ। Arangije akamuguyeho, शुभारंभ yegere hino rwose akamukurireho। शुभारंभ। Ubwo ngubwo warakunze Only You, ugakunda The Family, udacikwingiye. Mukobwa mwiza ariko nanone utishoboye cyane, uburyo aza kwemera akemera agakora n'akazi ko kuba maneke. Ibaze guhagarara umunsi wose utanyeganyega. Sasa sari itangira gufunguka, karabaye। वजह तुझसे हर Sari itangira gufunguka. Kamubayeho. Yarebye abona salle itangiye gufunguka, bivuze ngo bidatinze salle iraza kumanuka yose. Yarangije wiburetse. Yeah. Ubwo nibajya bavuga sari, jya wumva umukenyero kugira ngo tubyihutishe. Yeah. Yarangije yigira imbere afashe umukobwa. Baramutse babonye sari iri gufunga imyenda, ubwo ngubwo yego sari iri kuva he? Baramutse babonye mannequin iri gufunga imyenda, cyaba ari ikibazo. Aza gufasha umukobwa mufungira, abandi bazi ngo ni mannequin, ntago bazi ko ari umukobwa. Umukobwa uramubaza ngo ko udafite ama, ngo erega njye ndi umukobwa. Wa mukobwa we, kuki utakundana n'umuhungu mugufi kandi nawe mbona uri mugufi? Ngo erega njye ndi umukobwa. Ni ukuvuga ngo kuba umukobwa bibemerera kuba ibintu byose. Yeah. Sore yafungiye mannequin hakuno, ayifungira imyenda. Ubu abantu bari hakurya bari kubona ari mannequin. Sasa ntibyatinze, uyu nguyu yaje hano, Raja abona banner bayishyize imbere ya mannequin, kandi mannequin iba igomba guperezanta cyangwa se iba igomba kugaragaza ko umwenda ari mwiza, maze umwenda ukagurwa. Niki kijya mbere? भाई Na narindi. वो अरे ये होर्डिंग इधर पकड़ के क्यों खड़ा? Ndakubaza kubera icyo uhagaze imbere hano ya banner. Hoarding ये वाला होर्डिंग ना बाहर पड़े धूल खा रहा था। Rwose yari yanduye ahangaha. Hoarding को बाहर ही रखते हैं। अभी लेके इसको बाहर ले जाके कस्टमर्स को दिखाएगा कि मेरे सिर पे रख के मेरे को दिखाएगा? Rwose ubwo bakwereka abakiriya, bakabona ibyo ducuruza, bakabona sari hano. Vanaho, vanaho, vana imbere ya mannequin. Mannequin irafunga vuba vuba, ihita yongera irahagarara. Uretse urebe mannequin, wagira ngo iri gutera isari. Uretse urebe mannequin, mannequin भाई जाने irafunga, ihita itera isari. Mannequin itera isari, none iri kwamamaza sari. Uyarebye ariko iyi mannequin ifite uruhu rwiza gutya inyeganyega. था कि Nawe nk'umuntu mukuru yahise abimenya. तीन चार पुतले का order Nasabye mannequin gutumiza eshatu cyangwa enye. आके खड़ा कर दिया। हाँ भाई आप Rwose muvandi, kumbe ntabwo yabimenye. दिमाग में आज एक साथ असर हो गया है क्या? Abundi uyu munsi wasaze ubona bamutumye mannequin eshatu cyangwa enye, none bazanye imwe, ariko iyo bazanye ni OG. Thank you. Ndagushimira. तुम्हें भी thank you. Nawe ndagushimira लिए kuba utanyeganyeza. पानी के लिए। Nyine wakoze ku bw'amazi wampaye. क्या thank you? Winshimira. चाहिए हो तो बस बोल देना। Ahubwo nuza kugira ikindi ukenera umbwire. तो पैसे Ariko nanone ntuvuge. Cut जाएंगे, इशारा कर देना ऐसे मैं। Wowe jya ukora geste unyereke icyo ushaka, nzajya mpita nkimenya, sawa? आइए। Murakaza neza. Guhagarara hano umunsi wose, ubwo ngubwo nta kurya kuko nta mannequin irya. ये special वाली मिठाई तभी लाना। Rwose hari indi box nari nibagiwe ahangaha kuzana ibyo yazanye, ariko hari n'ibyo yibagiwe kubumvisha. Ngiye kujyana nyishyire imbere mo imbere rebe. Ah. Iyi mannequin se? Miss mannequin. Miss mannequin, ngira icyo nkubaza nyine, icyo mvuga. लड़कियों की सोच का थोड़ा idea होगा ना, अब हम Ugombe kuba rwose uzi uburyo abagore baba batekerezamo. ने एक दूसरे को देखा भी नहीं है और शायद कभी मिलना भी ना हो, तो मैंने Gusa ntabwo twagiye guhura, ariko nyine twahuye. सोचा पूछ ही लूं। पूछूं क्या? Ese nkubaze? Nta kibazo. अगर एक लड़की एक लड़के से कहे कि तुम बहुत हैंडसम हो Iyo umugore cyangwa umukobwa abwiye umugabo ngo ni mwiza cyane और ये भी कहे कि तुम्हें कोई ऐब नहीं है, तो वो लड़की उस लड़के को पसंद करती है। Biba bivuze ko uwo mugore akunda uwo musore cyangwa uwo mugabo. बिल्कुल नहीं। Reka reka. क्या? Ngo iki? लड़की झूठ बोल रही Abakubeshya, abakubeshya. है। में ऐसा कोई होता है कि जो बिल्कुल परफेक्ट हो? कोई होता है कि जो बिल्कुल perfect Muri iyi si nta muntu n'umwe kampara. हो? अच्छा। Rero abakubeshya, abakubeshya, abagushukashuka, uramubwira ngo. Ngo nta kintu na kimwe kibi kuri we, ngo ibintu byose ni byiza, amushimagiza abakubeshya. Ngo wese asubiza vuba vuba, hari ibintu byo gutinda. Iyi ni episode ya gatanu twarebaga, ndaje dukomeze episode ikurikira. Iragenda bite? Bihirahire, bye bye.